yzitandukanye mu by'ukuri zaturutse mu bice bigiye bitandukanye tutibagiwe n'imitwe yitwaje intwaro bayiganjemo abaefdrri n'abandi benshi cyane bagiye batandukanye mu by'ukuri kuri uyu munsi rero bongeye gukozanyaaho bongera gusekurana n'inyeshyamba za emu mkumya2r na gatatu mu bice bigiye bitandukanye mw'abantu mu muriro wongeye kwaka umuriro watse rero kuza kugeza naho mu by'ukuri ngiye kuza kuba nkubwira yuko ahitwa kibirizi mw'abantu umwe abazarendo ndetse n'abarundi bamaze kuba bagenda bahazenguruka bahabyinira ka mucerenge bakagenda bakikoza ku bitaro bakikoza mu bigo by'amashuri mu gihe rero mu by'ukuri isoko z'amakuru yacu muri aka kanya ziri kutubwira yuko rero mu by'ukuri abarundi ndetse n'abazarendo bakirimo gushakisha buryo ki barekipera uyu mujyi wose wa kibirizi cyangwa se iyi ya kibirizi yose mu gihe ariko na none hari impungenge z'uko abarwira

garuriye ndetse mu gihe baba bamaze kwirukana m 23 na ga3atu mu misozi santere cyangwa se yikaritse akibirizi mwabantu mwe

bisasu byarutura byakoreshejwe muri shering rero ayo kugira ngo inyeshyamba za M23 zibashe gukurwa mu ya isantrya zikimukira mu misozi ikikije iyi kibirizi nkuko nabikubwiye abagabo baturutse mu gihugu cy'uburundi bamaze kumenya technique na tactique zihambaye bifashisha rero mu kwataka ndetse no kurasa kuri m muri akakanya isoko zamakuru yacu kandi ziremeza ko M23 ngo yamaze kubigenda itakaza bawanyi mabantme yatakaje umubare munini w'abarwanyi uretse go niumubare munini w'abarwanyi inkomere inkomere ngo ni nyinshi cyane inkomere ngo ni nyinshi cyane e noneho ayandi makuru aremeza yuko abarwanyi ba m 23 bari muri za ase zarindi ngo nabo bakomeje kwabahura anakaga icitwa sharing e frdc e ngo iri gukorera muri aka gace rwose birashoboka ko m 23 yaba igomba gushaka uburyo iva muri ibi bice naho ngo amabombe abamereye FRDC amaze kuba ica umuvuno rero nko kujya yirukana inyeshyamba zawe makumyabiri na gatatu mu bice no mu misozi itandukanye ikoresheje ubu buryo bwa sheringi uyu munsi rero nibwo buri gukoreshwa ariko nanone nyuma y'uko faride sahani sherinze mu kanya nk'ako guhumbya ingabo z'abarundi rero ziba zihasesekaye gatanu kuri gatanu zigatangira kugenda zihokipa kane ndetse zinagenda ngo zitangira kugenda zifata uduce tumwe na tumwe mu by'ukuri nubwo izi ngabo zaturutse mu gihugu cy'uburundi nta misozi minini minini cyane zari zafata ingana nk'iya emu makumyabiri na gatatu

hagiye hahondaniramo imitwe myinshi ni ukuvuga ngo emu makumyabiri na gatatu ibi gifitemo ibice mu nkengero ndetse kandi abarundi n'abazarenda n'abafaridesi nabo bakagiramo ibice ibingibi rero nibyo bituma umunsi ku munsi tubabwira ati mu nkengero za sake mu misozi ikikije sake hakomeje kongera kumvikana imirwano mu by'ukuri emu makumyabiri na gatatu hari igihe ibyuka iri kugaba ibitero byo gushaka kwisubiza tuno dusozi abarundi baba baramaze kuba bagenda bacakira ariko anone ikagenda zitirwa nuburyo hari igihe nanone abarundi n'abazarendo bazindukirananone nayo bakayotsa igitutu bakayihata urufarwa ugasanga rero mu byukuri muri zinkengero wa Sake intambara zirahahora umunsi ku munsi n'iziri kuhashira akubera icyo kibazo gihari mu byukuri ko ikombati ziri kubera bazihuriyeho bose yababa aba M23 yaba ndetse n'abarundi n'abaza rero naba efari tu dusozi bamaze kubagenda batwiga bagabanya ku buryo ari udusozi tuba tugiye duhana imbibi tugiye duhana intera ntoya cyane ugasanga bamwe bakambitse aha abandi bakambitse hariya rero ugasanga bahora bashondana nk'inkoko bashotorana urufa rw'amabombe ruvuza ubuhuha mu noti ku wundi isaha ku yindi ugasanga iyi mirwano niyo mpamvu ikomeje kuba igenda ibera mu nkengero z'umujyi wa sacye itahimuka ni ukuhera ko rero n'ubundi aba basirikare b'abarundi bamaze kuba bagenda bahafatamo uduce twinshi cyane baratwigabiza rwose baraducakira inyeshyamba zituvamo nazo rero zigira utundi duce zigenda zicakira nazo ariko ibi bikomeje no kuba bigenda bihanganisha impande zombi ariko nanone amakuru yizewe ari kongeraho ni uko hari gutegurwa ibitero si i musiga mw'abantu umwe ibitero si musiga ngira ngo birumvikane icyo bivuze ni si musiga nyine ni ukuvuga ko rero inyeshyamba zawe makumyabiri na gatatu ziri muri utwo dusozi zozi zamaze kuba zitsimbarara zidashaka kuhava ibi bitero si musiga nta kindi rero bigiye gukora ni uko bigiye kuzikoramo irya kabara izi nyishyamba zamaze kuba zipangirwa imipangu mw'abantu umwe utu dusozi mu mazi iminsi mwumva bashondaniramo nk'inkoko ibintu bigiye kuhabera ni akaga ni akaga rwose makumyabiri na gatatu mw'abantu umwe ndabona efaridesi igiye kubageza mu marembera mu gihe ingabo z'uburundi zo rwose zabarembeje zaba zonze mw'abantu umwe zirimo zirakubita ziracyazitanzitse na niyo mpamvu rero mbabwira ko

akazi kashobotse mw'abantu mwe izi nyishyamba amakuru yemeza ko zirangayeho ubwo zananirwaga gufata umujyi wa saa kera andi makuru akemeza ko zirangayeho ubwo zananirwaga gufata umujyi wa goma ubu rero akazi kakaba kashobotse mw'abantu mwe rwose umuntu uri ahangaha mw'abantu ntibyo agiye gukorera inyeshyamba turaza kuza kuba tugenda tubirebera hamwe gatanu kuri gatanu mu makuru yacu nk'uko biba bisanzwe nimba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi shena nyamuneka kanda kuri sabusikurayibu mukande sabusikurayibu we mukande kuri sabusikurayibu pe mukore ku kaz numa gukora ku kazi ugira murebe ku ruhande gatoya mw'abantu mwe rwose mukandereyike mushyireho za rayike muziterekeho nyinshi mbone zizamuka namuterekeho amaraike kabisa hanyuma murebeho hasi hari nimero ya watsapu ya kigali yempfu twandikire tugushyire ku rubuga rwa watsapu rwa kigali yempfu hanyuma ugenda ukurikira amafoto n'amavidewo y'ibikomeje kuba bigenda bibera ku rugamba ni amakuru menshi akomeye akaba ari nayo mpamvu mvuze ngo reka tuyakomereze kuri iyi nkuru ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali mfo ni amakuru abakomeye cyane ni amakuru ba muri iki gitondo cya tarikiya 1umi nagatandatu z'ukwezi kwa kane mu mwaka n22 nk'uko bisanzwe tugiye kwerekeza ku butaka bwa repubulika iharani ya demokarasi ya kongo mu misozi igiye itandukanye ndetse tugenda tugaruka ku mirwano ikomeye cyane ikomeje kumvikana hagati y'ingabo za leta ya kongo fr dese n'umutwe w'inyeshyamba wa m23 ingabo z'igihugu cy'uburundi zikomeje kuba ziza ku ruhembe rw'imbere abazarendo bakomeje kuza ku ruhembe rw'imbere muri iki gitondo rero imirwano ikomeye cyane imirwano ikomeye mwabantu umwe yongeye kubyukira mu nkengero z'umujyi wa sake mwabantu umwe rwose hafi mubirometero n'ibura mirongo itatu kugira ngo ugere mu mujyi wa goma Anga rero ro harimo humvikana imirwano ikomeye cyane abazarendo n'ingabo z'abarundi batatse m bikomeye cyane ariko nanone frdc yahagobotse ku buryo cyane FRDC irimo irakoresha ibibunda bya muzinga mu byukuri yo hereza umurufa rw'amasasu ahitwa mu misozi rwose yazavunano ahangaha rero munsi ngo zihari rwose ibintu ngo byoroshye cyane yazantene zihariwse iintu ntao byorshye ikitwa bombe y'urufaya ndetse ngo umuriro ukaba ari umuriro mwabantu mu ibintu ntibyoroshye kuko ingabo z'uburundi ndetse n'abazarendo bari kuvugwa ko aribo batangije ibi bitero ngo ni ibitero batangije ku nyeshamba za m muri ibi bice mu masaha y'igitondo cyakare kare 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 mu muruturuturu rwose ngo baba rero bagize gutya bagaba ibitero karahabutaka kuri izi nyeshyamba za 3 muri ino misozi yose igiyikikije umujyi wa wa mu by'ukuri amakuru ari kongeraho nuko umujyi wa waske mu nkengero zawo hose nta mutekano uhari kubera urufaya rw'amabombe ngo amabombe ni menshi cyane yeshamba za zgeragezak wanaho ariko ubwinshi bw'amabombe mwo efridese irimo irohereza ndetse ngo n'amatekiniki arimo arakoreshwa n'abazarendo n'ingabo z'abarundi mwe yakomeje kuba agenda azengereza izi za em makumyabiri na gatatu mu by'ukuri ni ibintu biteye ubwoba

e yoneye gukoresha bya bimodoka by'intambara binini twababwiraga mu minsi yashize yakoreshaga ayo ngiye gukoresha ibibunda bimwe birasakure cyane ku buryo ngo kuburyo n ahangaha rwose muri misozi ya Sake n'ibintu ngo bigaragara yuko isaha isahanisaha ishobora kuhava ikimuka ku buryo guhungira kuha ikiumuic byakue cyane bitewe n'uburyo aha hantu rwose ngikomeje kuba itahagirira imibereho myiza kuko yananiwe gufata umujyi wa sake inanirwa gufata umujyi wa Goma rero yizingira muri utu dusozi twa za ngungu muri iyi misozi ya za vunano ndetse n'ino misozi yose igiye ikikije umujyi wa sacy aha rero rwose ngo barimo barahahurira n'uruva gusenya bakaba barimo bahabonera nk'urw'imbwa yaboneye ku mugezi rero ibi ngibi bishobora kuba byanatuma izi nyishyamba zigira gutya rero zigafata icyemezo zikikura muri izi nkengero z'umujyi wa sacy dore ko n'ubundi ntacyo ziri kuhamara kuko umujyi wa sacy kuwufata rwose byo byabaye nk'ibyibagiranye kuko umurundi wageze hariya yamaze kuba hakaba rwose ndetse n'abazarendo bamaze kuba bagenda bahacakira aanri anu ku buryo inyeshyamba za m ntabw'inyeganyerezo zifite muri ibibic ntabw'inyagamburiro zifite muri ibi bice mu byukuri navuga ko rero ari ibintu bitangaje kandi binakomeye cyane kuburyo rero za M23 rwose mwabantu wose umuntu yavuga ko zirimo zirahura na nakaga gakomeye cyane kuri ubutaka bwa repubulika iharayademokarasiyakong i muihe kandi

ibikoresho bishyashya birimo ibirwanisho nk'imbunda za karahabutaka ndetse yemwe n'ibindi bikoresho bigenda bibafasha mu kwataka neza neza inyeshyamba za makumyabiri na gatatu kuri ubu rero nkaba navuga ko ari byo biri kwifashishwa n'abo bagabo mu bakomeje kuba bagenda batsinda umutwe inyeshyamba za makumyabiri na gatatu ngira ngo murabibona ko umuvuduko w'inyeshyamba za makumyabiri na gatatu wamaze kuba ugenda ucika intege ntabwo zikibasha kuba zafata ibindi bice bigiye bitandukanye nk'uko zabikoraga mu myizo ya mbere rero ni kubera ko byukuri kuri izi ngabo zamaze ko zigenda zitangira kuvumbura amatekinike n'amayeri yabo rero zitangira kuba ziri kubahiga bukware none ubu zikaba ziri kubirukankana akibaunompamaguru ni na gutyo ngo uhaye ikaze ng ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali emfo nyamuneka nimba ari ubwa ugeze kuri ishene banza ukore subscribe ukora subscribe mu ba urebe ku ruhande gatoye ukore kukazogera kugira ngo mu gihe cyose duteretseho

muri iki gitondo amakuru umuzaniye ni amakuru akomeye ni amakuru ashyushye ni amakuru by'umwihariko navuga ko yamaze kuba agenda adusesekaraho aturutse kuri ubu butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya aho muri iyi mirwano aho rero isoko z'amakuru yacu zivuga ko iyi kiba ku munsi w'ejo ingeshya mbazayo makumyabiri na gatatu zaje kuyivamo zikirukanka zikaza kuyita rwose ngo zikagenda zikaza kwita zikagenda zikajya mu bindi bice noneho iyi kibirizi ikazua icakirwa nabitwa bazarendo nabarundi mubykuri rero ababazarendo nabarundi baka ngo bakaba bari bagize guya bagacakira ahangaha muri rero ibihindukana ifite iit itwsoti ngo umusad wabandi barwanyi benshi cyane hazkua ikomeye ikomeye kuko ibi rero ngo byaje kuza kuba bituma ano muri iki gitondo abazarendo bagaragaye barimo bazerera mu nkengero za kibirizi mu by'ukuri ngoni imirwano ikomeye n'ubundi cyumvikana hangaha muri ibi bice bya kibirizi bivuga ko rero inyeshyamba zayo 2023 azidacunze zidacunze neza hangaha abarundi n'abazarendo mu kanya gato cyane baraba bamaze kuba bahigarurira nk'uko namaze kwangenda bikubwira ko izi ngabo zamaze kuba zigenda zihuza kandi ndetse zishyiramo icyitwa imbaraga umusadani wose kugira ngo rero bagende barekipera ibice bigiye bitandukanye mu yandi makuru reka nk'ubwire ko antoine felix secedicilombo yongeye kugaragara ari ikinshasa ari mu misa rwose akaba yitabiriwe yitabiriye misa rero rwose aho rero bibukaga umusenyere witwa gerard murumba karimba uyu nguyu rero akaba yaritabye imana rwose kera cyane mu by'ukuri rero ni amakuru yemeza kure antoine fureshi secedi cilombo iyi nama iyi misa yari yayitabiriye rwose yayigaragayemo mu gihe hari hashize iminsi rero hakwirakwira amakuru y'uko atari mu gihugu akaba yongeye kugaragara mu ruhame mu ruhame ari mu kiliziya ari mu misa harimo ahimbaza nyagasane reka mbashimire kubw'aya makuru ndetse n'ibiganiro bya kigali y'imfu mukomeje kuba mugenda mukurikira gatanu kuri gatanu mbabwira ngo amakuru nkaya ngaya akomeye nta handi wayasanga ndetse iyo umaze gukora sabusikilayibu rwose uba wizeye ko uzajya uhora uyabona gatanu kuri gatanu reka mbita nanakubwira ngo tuyakomereze kuri iyi nkuru ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye nika mbahaye ikaze mu makuru nibiganiro bya kigali enfo ni abakomeye cyane ni amakuru muri kanya mu by'ukur giye kugenda yibanda ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo by'umwhariko tugiye gueruka ku makuru akomeye cyane ahoreo tugiye kugenda twibanda kuri no mirwano ikomeye ikomeje guhuza ingabo za leta ya kongo FRDC n'abafatanya bikorwa bazo bagiye batandukanye barimo ingabo zaturutse mu gihugu Burundi ibigo e nka tanzaniya sowuth afurica marai yemwe 'indi mi bazarendo n'abandi butu bakambara bagafunga gikomando rwose ngo bagire gutya benshibenhibenshisebakaabaambaye but bkambabgafungakomandoos muri aka kanya rero tugarutse kuri yankuru ikomeye cyane twabagejeho mu masaha yatambutse noneho rekanze nkubwire ko muri aka kanya nkuzaniye ibimenyetso simusiga ndetse karaha butaka zamaze kuba zisesekaa akri ubu butaka bwa Republika repubulika iharaa ya kongo zigiye kwifashishwa n'igisirikare cya ya kongo mu byukuri mu guhiga bamwe mu barwanyi ba emu makumyabiri na gatatu adorayi kope apase ngo yize imbwa mw'abantu mw'inkoko byaramwe na babwe ko ibintu bita zoroha kuri ubu butaka ntwane felix nshisekadi ya akaba yamaze kugenda aca imivuno kari aho butaka imivuno ikomeye mw'abantu umwe reka hanze nkubwire ibyizimbwa mw'aho abantu mwe zigiye guhiga bukware abitwa abayobozi bose ba emu makumyabiri na gatatu izi mbwa rero zikaba zigiye kubafatisha byanze bikunze nimba azijya gukora mu operasiyo akora

zigezeho kabuza nkabanze ibazaniye kandi mu by'ukuri ngiye kuzibereka ndetse nkakubwira ko izi ngazi iteguye kugenda azihera ruhande zivumbura abitwa ba generali macenga abitwa bakoraneye inanga abitwa ba lieto na koroneli wiringoma bose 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 ba beretabisi nka mwabantu umwe izi ngazi ngo zabaziye rwose ngo nta kindi bazizaniye izi ngo ni izijya gukora ubutasi butaka ubu butasi bw'izi ngazi bukaba buzifashishwa na efaridesi mukurasa ndetse no gufata mpiri abayobo abayobozi bakuru ba emu makumyabiri na gatatu rero mu by'ukuri amakuru yamaze kuba yagenda ageraho ni uko antoine felix hecissec ducirombo ari kureba ngo agasanga ikintu cyonyine gishobora gukora mu nkokora cyangwa se gishobora guca umuvuduko inyeshyamba aza m makumyabiri na gatatu ari uko aba bayobozi bakuru bose namaze kuba agenda nkubwira batabwa muri yombi cyangwa se bakicwa nk'uko yamaze kuba agenda abyifuza ni amakuru rero ntuzaniye ashyushye ni amakuru yamaze kuba agenda ageraho dore ko itsinda rigari ryacu naryo mw'abantu umwe rwose nanarishimira cyane rikomeje kuba rigenda ricukumbura

nibo zigiye kure hari hazikamenya aho bihishe hanyuma rero ubundi mukaza kuza kubona icyitwa dorone icyo ziraza kuza gukorera bimwe mu birindiro abibarizwamo abayobozi ba emu makumyabiri na gatatu mwabantu umwe uru rugamba rukaba rumaze kuba rugenda rufata intera ngira ngo murabizi yuko ari urugamba rwagiye rwifashishwamo ibikoresho by'intambara bihanitse haba ibidege haba ibibunda bya rutura haba ibimodoka by'intambara haba abasirikare badasanzwe abacancuro abawagina aba watama aba buraki wota yewe mwabantu umwe ni ibintu bikomeye cyane mu mubyukuri rero izi ngo nizo zigiye kurangiza uru rugamba reka nze nkubwire iyo operasiyo yose uko igiye kugenda n'uburyo izi ngo zaziye zaje zakanuye zicanye amaso zacanye maremare ngo zacanye danje abitwa abayobozi ba emu makumyabiri na gatatu ngo bararye ari menge nyamuneka antoine ferefisesi sekedi ciro mu ngari mara kubita agatoki ku kanya avuga ati byanga byakunda rwose ngomba kurangiza iki kibazo mu buryo bwa tekinike na tekinoloji na takitike zihariye zidasanzwe ni nako kandi mba mbahaye ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali yampfo bamwe abantu bamwe babwira ngo aya aba ari amakuru akomeye aba ari amakuru akomeye cyane aba ari amakuru aba yakusanyijwe n'itsinda rigari rya kigali emfanyimana njye nkaza nihuta cyane mita nyabagezaho ni na gutya mubwira ngo niba ari ubwa mbere ugeze hano nyamuneka nta handi hantu wakumva amakuru ameze gutya ahita ugira gutyo kandi kuri sabusikorebo kandi sabusikorebo urebe ku ruhande gato ukore ku kazogera kugira ngo mu gihe cyose tuba dushyizeho ikiganiro cyangwa se inkuru nshyashya budeti ku burekingi inkuru byose ujya uba uwa mbere mu kubibona notifikasi kumenyesha ko twamaze kuba tugenda tubiterekaho kabisa gatanu kuri gatanu ni nayo niyo mpamvu rero mubwira ngo wa muntu we rwose reba aho hasi ukande kuri rayike mukande kuri rayike mwabantu we mukande za rayike turazikeneye hanyuma aha numara gukanda kuri rayike rero rwose ukoreshe ya nyamuneka ufate ibi biganiro ugenda ubisangiza inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo bigere ku bantu bose icyarimwe hanyuma

bakuru ba M23 ndetse zikabasha kuba zabafatisha yemwe zikaba zanatanga sinyare ku buryo e frds ishobora kwikoresha kwifashisha ikoranabuhanga butaka rya mudasobwa yemwe n'ibibombe bikoreshaikoranabuhanga ikaba ya bombarida bimwe mu birindiro birimo abayobozi bakuru ba m2niano bimurabizi neza yuko abayobozi ba m 23 bagiye bafite rwose ibirindiro ahantu hagiye hatandukanye za cyanzu za runyo n'ihara muri za rucuro mw'abantu umwe za bunagana aha hose rero mu by'ukuri z'imbwa ngo zikaba zifite ubushobozi bwo kujya zirara zihagenze zikabasha kugenda zitanga aya makuru rero ya faride ikaza kuyifashisha mu by'ukuri ihiga aba bagabo kuko ngo antoine felix seceditirombo yasanze umwanzuro wo kurangiza iki kibazo ari uko yagenda acakira umwe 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 ku wundi mu bayobozi bakuru ba emu makumyabiri na gatatu z'imbwa rero ngo nizo zonyine zifite ubushobozi bwo kubafatisha ndetse no kubavumbura ndetse yemwe no kugera mu birindiro byabo neza ezarwagti nioperasiyo izaba ikomeye peraiyo biteganyijwe ko izimbwa zigiye gutangira rugamba zikaba zarutangira bigiye bitandukanye rero mu minsi yavuba cyane tukazaba turimo tubona amafoto n'amavidewo yazo rero azakwiriye imisozi mw'abantu umwe zirimo zirahiga ba general sultan makenga azirimo zirahiga bitwa ba colonel inanga azirimo zirahiga bitwa ba babelitarabisima bamwe ba wiri ngoma n'abandi benshi cyane mu by'ukuri aba bose izi imbwa ngo zabaziye mw'abantu uru rugamba aruka rukomeje kuba rugenda ruhindura isura umunota ku munota ku buryo ibintu biba biragenda bicanganyikisha abantu ku bwinshi ni amakuru aba akomeye ni amakuru aba akomeye cyane rero mu by'ukuri ngo murabyumva neza ko ibintu byamaze kuba bigenda bihindura isura kuri iki kibuga ibintu byamaze kuba bigenda bifata indi ntera ibintu byamaze kuba bigenda rwose bifata irangi ku buryo anavuga ngo antoine firigisitiri secyidi cironbo yamaze kuba agenda karungu nyamuneka inge eshyamba za emu makumyabiri na gatatu ziraryeze zirimenge menge zirimenge rwose ngira ngo uru rugamba rukaba rugiye kuba ruhinduka rugasubira ibubisi ku ruhande rw’inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu ni na gutyo nka ngo amakuru nkaya ngaya reka tuyakomereze kuri iyi nkuru basuhuje kandi yemwe nanone mbahaye nikaze mbahaye ikaze mu makuru nibiganiro bya kigali na makuru akomeye cyane na makuru y muri aka kanya mu byukuri agiye kugenda yibanda ku butaka bwa nk'uko bisanzwe eika aademorasiyakongo kandi tujye kugenda tugaruka ku mirwano ikomeye cyane yabaye kuva mu masaha yigitondo kugeza muri aka kanya yemwe aho rero inyeshyamba za M23 zongeye gukubitwa bikomeye cyane mu akakaya Burundi FRDC i gukoresha ibitwaro biremereye bitwaro byamuzinga ibibunda binini cyane mu byukuri ari bingi byamaze n'uko bitanga umusaruro ntagereranywa aho rongeye kwankubwira yuko

abantu b'abanyabyumwihariko ubwo ni ku ruhande rwa sadek rero bagera ku munani bose ayo mubyukuri aya akaba ari amakuru rero akomeje kuba agenda acicikana ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo higanjemo ay'imirwano ndetse n'ayo gufata amateka yemwe no kwamburwa intwaro mu bice bigiye bitandukanye ni mu gihe rero iyi mirwano nkuko n'iniba biba byo yacu yatambutse mu gihe imirwano ikaze

ingabo z'abarundi zisigae ziga kubita rwose mu buryo bukomeye cyane nkuyu munsi rero azabagotagose mu misozi yemwe aza kimokayemwe honda, honda neza neza kuza kugeza rero azigize gutya zikabambura n'ibirwanisho bamaze kuba bagenda batakaza mu byukuri ao muri akakanya barwanyi baturutse mu byo gihugu cy'uburundi bakabarimo bigamba kwa bafashe imbunda zisaga zose zigezweho ba birumvikana ko ari imirwano zisaa zse iezweho zbawayi mvika kuko nka nimero hano kandi navuga ko

kugiriramo iiombo gikomeye cyane kuri uyu munsi nibintu biteye ubwoba ibintu bakomeje kwabagenda bibaza amaherezo y'izi nyeshyamba iki gitero akijya gutangira cyatangijwe n'abarwanyi baturutse mu Burundi bakagaba iki gitero simusig kunyesyamb z kubry bzikorye ibyafuraminiibintu bikomee kbabigenda bib gteranzmbait

ni nako kandi mbahaye ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro byacu aba ari amakuru akomeye aba ari amakuru akomeza kuba agenda agaruka kuri ubutaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo ni amakuru kandi tuba tugushishikariza kuba wakanda sabusikurebi nyamuneka mukanda sabusikurebi muri benshi kugira ngo aya makuru ajye abageraho gatanu ku kandi nta kivuyeho ni nayo mpamvu uhita ukanda ku kazogera kugira ngo mu gihe cyose tuburekinze inkuru cyangwa se duteretseho apuditini uzajye ubona notifikasiyo ikumenyesha ko twamaze kuba duterekaho ikiganiro gishasha bityo rero bigufashe kuba waita ugikurikira mu bambere utagombye kujya muri youtube search cyangwa se ngo sacing ikigali yefo mu by'ukuri rero iyo umaze gukora ibyo byose ukanda kuri laike mo abantu mwedukeneye like mu kandi laike ku bwinshi hanyuma urebaho hasi ya cyane hari nimero ya whatsapp ya kigali emo twandikira tugushyire ku ruga rwa whatsapp rwa kigali yemfo tugufashe kugenda ubona amafoto mafoto n'amavidewo bibera ku rugamba by'umwariko rero rekanongere nshimira abantu bakomeje ku bagenda badutera inkunga mu buryo bugiye butandukanye ari nako kandi nkomeza kukubwira ngo nyamuneka amakuru nkayangaha ntakagucike bityo rero reka ntubwire ko ari operasiyo yari ikomeye ni operasiyo yari ikomeye cyane ni operasiyo ingabo zaturutse mu gihugu Burundi zifatanyije n'abazarenda ingabo za faridiseni n'abasadeke bakoreye mu misozi itandukanye ya bwiyeremanake Kimoka ku buryo ari operasiyo ikomeye koko yagiye iteza ibibazo ndetse n'ibintu bikomeye cyane ibi navuga ko bikomeye rwose nk'abantu umwe ku ruhande rw'inyeshyamba za na gatatu zahuye n'ibibazo zahuye n'ibibazo bikomeye zahuye n'ibibazo bikomeye cyane kuri uyu rugamba rw'iy munsi rwazipfubanye ni urugamba rutaziguye amahoro ni urugamba rero rwa rwanateguwe neza cyane ko aba basirikare baturutse mu gihugu Burundi bo aribo bafashe iya mbere mu kugaba kino gitero cyaje kubaza kwa rero cyasiga umusaruro ntagereranywa ntagereranwa kuruhande rw'izindwanyi zabarundi zitwikomanga mu gatuza rero zemeza ko bo ni benshi cyane ndetse imirwano igikomeje reka rero nihuta cyane mbanza ngera nkubwira uburyo ki iyi mirwano yari yatangiye n'uburyo imirwano yari igihe yesitaye ni muri teritwari ya masisi hari amakimu imirwano ikomeye cyane hagati ya makumyabiri na gatatu ifaridesi n'abafatanyabikorwa barimo ingabo z'abarunda abazarendo abasadeke aba efudere n'indi mitwe igiye itandukanye ni kuri uyu rero wa mbere ari bose akaba ari bw'iyi mirwano yari yabaye mu by'ukuri akaba rero ari imirwano yari ikaze cyane y'ihuriro ry'izi ngabo nk'uko bamaze kuba nyina mu bice bigiye bitandukanye bya byatevuye amajyaruguru mu bwa Repubulika heranwa demokarasi y'akobo imirwano kandi yagiye ibera ahitwa za nyamubingwa ndetse yewe ikagenda ikagira ahitwa muri no gurupema n'ubundi ya mpufu mu bice bigiye bitandukanye byaho wumvikanye iyi mirwano iyi mirwano kandi yakomeje kuba igenda urusa ku rwayo bitewe rwa rw'imbunda ziremereye n'izoroheje yagiye inumvikana mu bice bya ngungu ni imisozi ya zangungu reo mu byukuri naho agiye bumva ku rw'imbunda nk'uburyo buremereye cyane ndetse n'ibitangazamakuru bitandukanyeemez jie ayamkuumiwano yuyu munsi yari mirwano iteye ubwoba mu byukuri rero ni imirwano navuga ko isojwe n'ingabo z'igihugu rero zi teisha emu makumyabiri na gatatu ibirwanisho byazo nk'uko isoko z'amakuru yacu zirimo ziragenda zibitugezaho gatanu kuri gatanu ni na gutyo mubwira ngo nyamuneka reka aya makuru tuyakomereze kuri iyi nkuru